Imiteja ni jana na pavura ni sengana. Karibu kiriya itomati besa. Karibu kiriya. Aba ni bamwe mu badamu bacuruza ku gataro bazenguruka hirya no hino mu mujyi wa Gisenyi aho usanga babashize n'udusoko tutemewe. Ubucuruzi bakaba bazi neza ko bukorwa ku buryo butemewe n'amategeko aho bavuga ko babitewe na mikoro make. Yewe nahisemo gukora uyu murimo kubera urugero njyewe narize. Mfite diplome maze kurangiza nize kombinezo heka. Ade ndangije mbura akazi mbona kugira ngo nicuruze cyangwa nibe nta rushoro mfite rwo kuba nakwikorera ibintu bikomeye nzagufata akakabase guke ariko kubera yuko ntashe tuba dufite bihagije ntabwo aba myiza bagufashe ukagura nayo urararira nyine bagombwa yuko tuburara. Nyamara ubu bucuruzi bw'akajagari ngo bafiteho ingaruka zikomeye zirimo guhora bahanganye na Daso kandi ngo iyo ifashe ibicuruzwa byabo irabibambura ikabijyana ku tugari no ku mirenge dore ko ngo batanatanga n'imisoro. Ngo imbogamizi duhura nazo ni uko Daso badufata bakabitwara kandi tuba twaranguje nk'igihumbi natwe tuba dushaka nka senyenge. Ubucuruzi bw'akajagari bukunze kugaragara mu mujyi wa Gisenyi bwatumye inzego zishinzwe iterambere zihurira mu nama kugira ngo bashakire hamwe icyateza imbere aba bagore n'abandi baturage muri rusange. Uhagarariye inama y'igihugu y'abagore mu karere ka Rubavu Madamu Cyurinyana Vestine akabasaba abacuruza kudutaro kwibumbira mu makoperative kugira ngo bazabashe guhabwa inguzanyo ibi ngo bakazabifashwamo n'umuryango EDF. Bagomba guhaguruka bagakora bakagana iki kigega cya EDF kuko kizadufasha muri byinshi tuziteza imbere nk'abagore cyane cyane ndabwira aba bagore bacu bakora ubucuruzi bwambukiranya umupaka babazunguza mu muhanda aba ngabo usanga hano ku isoko barwana n'abadaso biba binagayitse cyane kubona umugore yikoreye imineke ikagwa hasi ariko bafite aho bakorera bafite ahantu bakorera bararemye itsinda ryabo bakabona inguzanyo kandi inguzanyo ni ukuri impamvu ugiye nishimiye na kiriya kigega ni uko batazajya batanga amafaranga mu ntoki ahubwo wa mu byatsinda rizajya rikora rizajya ritegura umushinga noneho ikigega cyo gitange ibikoresho bya wa mushinga ngo batangire bakora noneho bakabona uburyo bishyura neza. Akaba yakomeje asaba abayobozi mu nzego z'ibanze gukangurira abaturage kugana ibigo by'imari kuko hari benshi batarabisobanukirwa. Magarambe Theodore, Televiziyo y'u Rwanda, Akarere ka Rubavu.